Refuge TV ubuhungiro. Mwese abadukurikiranye mu masengesho no mu giterane cyo muri itorero ryera, suhuze n'abadukurikirana kuri Refuge TV ubuhungiro, kuko inyigisho zinyura icyarimwe kuri Refuge TV ubuhungiro ziri no kunyura mu itorero ryera. Mwese rero ikaze muri uyu mwanya dusangira ijambo ry'Imana. Muzi neza ko ijambo ry'Imana ryigisha ariko ndisesenguye. None ndagira ngo dukomeze dusubukure inyigisho zacu zigendanye no kuba abigishwa nyakuri ba Yesu Kristo. Uyu munsi ndagira ngo twige inyigisho nise ngo tumbira Yesu Kristo wikwirebaho. Ibi byo kwirebaho nibyo muri Bibiliya mu ijambo bagiye bita ngo kwiyanga, ariko ndaza kubasobanurira impamvu. Ntabwo Yesu adusaba kwiyanga, ntabwo Imana zati dusaba kwiyanga, idusaba kutirebaho. Ririya jambo kwiyanga nicyo gisobanuro rifite aho ryavuzwe, ndaza kwibereka. Inyigisho nabanjirijeho rero yari yo kwerekana ko umwigishwa nyakuri agomba kurebera kuri Yesu Kristo ibyo akora byose, cyane cyane mu gufasha abandi mu itorero. Biriya bintu turamutse tubikoze byaba byiza, bityo abantu bakunda Kristo barebeye kuko natwe dukora ibintu bishimisha Kristo. Biriya bintu tubikoze byaba byiza kuko tuba twiganye ibyo Kristo ashaka ko dukora. Yaratubwiye ati nimukunde abandi, mube mwabitangira, mubakunde nk'uko nanjye mbakunda, ntimubakunde nk'uko mwebwe mwikunda. Rero ni ikintu cyiza cyane gukora gutyo. Noneho iyo umuntu afite imirimo akora mu itorero, iyo umuntu afite imirimo akora mu buzima bwe bw'umukirisitu, ntabwo abona umwanya uhagije wo gukora ibidakwiriye mu buzima bwe bwa gikirisitu. Ntabwo umuntu burya ava mu byaha kubera kwirinda amategeko. Umuntu ava mu byaha kubera kuko afite ibindi ari gukora bitari ibyaha. Umuntu areka gukora ibyaha kuko afite indi mirimo myiza ari gukora. Rero ntugashyire intumbero yawe ku kwifata ngo udakora nabi. Uzashyire intumbero yawe mu kugira ibyo ukora byiza, ukora icyiza n'ikibi cyakuganza nk'uko Pawulo abivuga. Ntabwo icyo ngicyo Imana izakikubaraho. Inyigisho ya kabiri nibanze guha agaciro ukurerwa kw'abana b'Imana. Inyigisho nise ngo udashobora kurera abana bo mu mwuka, ibyiza nuko atababyara. Noneho ntabwo ntekereza yuko ari ukubuza abantu kubyara, kuko nyine turera abavutse. Ariko kandi intumbero y'umuntu ntikabe, y'umuvugabutumwa ntikabe yo kuzana abantu kuri Yesu wibagiwe ko aho bakuye ni mu isi, bari bafite ibintu bamenyereye gukora mu buzima bwabo. Ugomba muri Yesu ukahabageza, ukabereka muri Yesu bakora iki, muri Yesu bahaba gute. Hari ibintu bagomba kwiga, bigishwa ugusa na Yesu, ukumera nka Yesu. Ni ikintu cy'ingenzi cyane. Ahangaha nasozereje ku kibazo cy'umuntu wari umbajije. Nizere ko ntamukomerekeje cyangwa ko namwe mutakomeretse mu kuba namusubije, kuko ikibazo yarambajije kwari kumbwira ati nsanzwe ngewe mba muri organisation itari twebwe, mba muri organisation iyo ibyara abantu ntibarere. Okay, wabibonye ko atari byo, genda ubikosore. Ntabwo ari byo yuko umuntu abyara abana ngo abajugunye, haba abana bo mu bantu, haba abana b'Imana. Gahunda si ukubyara, gahunda ni ukurera. Abanyarwanda baravuga ngo uburere buruta ubuvuke. Rero ni ikintu cy'ingenzi. Ntabwo Imana yifuza ko ibyara gusa ubwana bumeze nk'ububwegegeri gashugunya hariya itawurera. Oya, umuntu uri muri gahunda y'Imana nubyara agashaka no kurera. Naho umuntu ubyara adashaka kandi adashoboye no kurera, cyangwa atari muri condition zo kurera, nk'uko umuntu watubajije ikibazo ari kubivuga, uwo muntu ntabwo ari muri gahunda y'Imana, kuko Imana ntabwo ibyara gusa. Imana irabyara ngo irere, kandi irere ikuze, kandi igeze umuntu gusa na Yesu Kristo. Ariko umuntu udafite iyo gahunda ntabwo afite gahunda y'Imana, ntabwo ari mu gahunda y'Imana. Ibyo rero niba ubyumvise wimbaza ngo ese abakora ibyo bitari ibyo ngibyo bari mu kuri? Oya, ntabwo bari mu kuri. Igisubizo uracyumva nawe, kuko ndi gusobanura ijambo ry'Imana. Ariko se ningira asobanura impamvu batari mu kuri? Oya, abo ngabo batari mu kuri nibo bagomba gusobanura ibyo bakora, impamvu babikora kandi babikora nabi. Wumva ko ikibazo umuntu aba abajije ajya yibanda ku byo nigishije, kuko ibyo nigishije njyewe ndi gusobanura ijambo. Ariko niba hari abandi bantu uzi badakurikiza iryo jambo nigisha, ukaba ubarimo cyangwa ukaba ubashyigikiye,
icyo gihe ntukabaze ikibazo umushaka kugereranya n'abo bantu, kuko iyo ngiye kugusubiza ngusubiza nkubwira nti abo bantu ko numva ubabariza, ko numva bakunze, kuki atari bugumyemo uza gukora iki aha hantu? Rero nizere ko ibyo igisubizo nk'iki kibakomeretsa cyangwa ko nawe kitamukomerekeje, nta kindi kiba kirimo. Ijambo nsobanuye niryo uba ugomba kumbazamo ikibazo kuko utacyumvise cyangwa se kuko wacyumvise nabi. Ariko ntukambwire ngo abandi ko bakora gutya, abo bandi se ndabashinzwe, abo bandi se njyewe nzi n'impamvu babikora, abo bandi se nzi niba baratumwe n'Imana cyangwa baratumwe n'umubi. Ntago wambaza ibyo abandi bakora, ujye umbaza ibyo njyewe nkora. Uri kumva bene data? Rero ubushize naberetse ko amatorero yagize intego kuzana abantu mu gakiza, ariko adafite intego yo kurera abana ngo bave mu buhinja bagere mu gukura base nka Yesu Kristo. Ayo matorero ari mu makosa, kandi ayo makosa tugomba kuyavuga uyu munsi tukayakosora. Imbere y'inyigisho y'uyu munsi rero ndakubabwira ngo tugiye kureba ukuntu dutumbira Yesu tukamuhanga amaso, tukareka kwihangaho amaso, tukareka guhanga amaso ku nyungu zacu bwite, tukamenya yuko n'inyungu za Yesu nazo zifite akamaro tugomba kuzitaho. Kandi inyungu za Yesu ziba hehe? Ntago Yesu afite inyungu mu ijuru, ntago Yesu afite inyungu ahandi. Yesu afite inyungu muri barumuna be yabyariye Imana. Yesu afite inyungu mu bana b'Imana. Niba rero ushaka kwinjira mu nyungu za Yesu akaba arizo nawe urebaho, reba inyungu z'abavandimwe bawe, reba ku bandi wikwirebaho wenyine. Ahangaha nigeze kubabwira muri introduction yuko umuntu wirebaho aba ari umwana mutoya cyane. Niba abandi bazi yuko papa ari uwanjye gusa, ntamenya yuko se yabyaye n'abandi bana. Aba ari umwana muto. Niba abandi bavuga bati intebe yanjye, ikintu cyanjye, iyi karamu yanjye, uwo muntu umeze gutya ari umwana mutoya cyane. Ariko ntabwo Imana yishimira ko abana baba batoya ngo biheraho bibe intego n'intumbero. Oya, intego y'Imana nuko abantu bava mu bwana bakazagera mu kwizera Kristo ku buryo bumwe, bakamenya Yesu Kristo mu buryo bumwe, kandi bakazasana Yesu Kristo muri byose. Ibyo rero nibyo turimo, nibyo ngira ngo mbagezeho. Nizera yuko imivugire yanjye itazajya ibagonga cyangwa ibakomeretse. Ikibazo burya cy'abantu bakomereka, ariko nigeze kubasobanurira, gukomereka ntabwo biterwa n'umuntu ukomeretsa. Gukomereka biterwa n'umuntu ukomereka uko aba ameze. N'ubworohe bw'ukomereka, ntabwo ari igikomeretsa gifite ikosa mu by'ukuri. Ni imbaraga nkeya z'ukomereka, ntabwo ari imbaraga nyinshi z'ukomeretsa. Cyane cyane yuko mba naje gukomeretsa abantu hano kubera iki? Umuntu namukomeretsa mushaka w'iki? Ko ntabwo twatikanyije, nta mpamvu yo gukomeretsa abantu mba mfite. Ntimukajye muyifata gutyo rero. Ibyo mbivugiye yuko naje kumva nyuma yuko hari yenda abatarishimiye uko navuze. Ko navuze ni ngombwa kandi ni byiza kuriya. Ikosa rikorewe mu ruhame rihanirwa mu ruhame, kandi ntabwo mugomba kubaho mutekereza yuko umwigisha wanyu, umushumba wanyu ari umuntu udashobora kwirakara. Oya, ikintu kirakaje kigomba kurakaza. Yesu yararakaye inshuro nyinshi kandi ntabwo yabishe. Ibyo rero ntimugatekereze nka kirokore cya Gipanekote ngo uburakari ni icyaha. Uburakari ntabwo ari icyaha, uburakari ni kamere, kandi kamere ni iy'umuntu. None ndi umuntu cyangwa ndi umumarayika? Ndi umuntu. Niba ndi umuntu ufite iyo kamere, Yesu yari umuntu, yari afite iyo kamere. Kamere ntabwo ari icyaha, nigeze kubisobanura ahandi, ntabwo mbitindaho. Rero ntiwakurikira Yesu Kristo cyangwa se ntiwakurikira n'itorero ryera. Nta muntu ushobora gukurikira utumva ijwi rye. Nta muntu ushobora kugendana nawe mutumva ibintu kimwe, udasobanukiwe n'ibyo avuga kandi ngo ubyumve ubigenderemo. Ngiye kubira muri Yohana 10:22 kugera ku 23, aho haranditse ngo icyo gihe hari umunsi mukuru wo kwibuka kwezwa k'urusengero rw'i Yerusalemu, kandi hari no mu mezi y'imbeho. Yesu agendagenda mu rusengero mu ibaraza ryitwa Salomo. Abayuda baramugota, baramubaza bati, uzageza hehe kutuyoberanya? Niba uri Kristo utwerurire. Yesu aramusubiza ati, narababwiye ariko ntimwizera, kandi n'imirimo nkora mu izina rya Data nayo irampamya. Ariko nimwizera kuko mutari abo mu ntama zanjye. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Nziha ubugingo buhoraho, kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose, kandi ntawe uzazivunura mu kuboko kwanjye.
data wazimpaye aruta bose, ntawe ubasha kuzivunura mu kuboko kwa data, njyewe na data turi umwe. Abayuda bongera gutora amabuye ngo bayamutere. Yesu arababwira ati, naberetse imirimo myinshi myiza yavuye kuri data, noneho ni uwuhe murimo muri iyo ubatera kuntera amabuye? Abayuda baramusubiza bati, kubw'imirimo myiza ntitugutera amabuye, ahubwo tuguhora kwigereranya kuko uri umuntu ukigira Imana. Reka ndekera aha ngaha, nasomye ahantu hose ngira ngo mwumve kontekste y'ijambo ngiye kubasobanurira. Ntabwo aya magambo yose ndayabasobanurira nk'uko ameze, kuko ahantu nigeze kuhigisha ikindi gihe. Ariko ni byiza yuko iyo umuntu yagiye kugusobanurira ijambo rimwe, umurongo umwe muri Bibiliya, akubwira kontekste, kuko rya jambo, wa murongo agiye kugusobanurira, hari impamvu y'umwimerere yatumye Yesu iryo jambo arivuga. Noneho nawe ukaza gushyiraho ubundi buryo byashobora gusobanurwa, ariko utirengagije impamvu ye nyamukuru yatumye Yesu avuga gutyo. Aho rero niho mvuga nti, nitujya twigisha ijambo tujye duhera ku rya Yesu, nibwo dushobora gusobanura ibya Yesu tudasobanuye ibyacu bwite gusa. Reka rero umurongo nagendereye buriya uri kuri 27, ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye, nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Aha ngaha nari ntangiye mbabwira nti, nta muntu ushobora kuvuga ngo agendana n'undi atumvira icyo amubwira. Njyewe nkunda kubabwira nti, dore uko mvuga ibintu, dore uko mbyigisha, dore intumbero y'itorero ryera, dore gahunda tugenderaho. Imwe muri gahunda tugenderaho, ntabwo tujya kureba mu isezerano rya kera ngo dukuremo ibintu byo kugenderaho. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo niba wumvise ko ari aho itorero ryera duhagaze, noneho nkaba navuguruje ijambo ryo mu isezerano rya kera, nk'irihe tuvuga, nkunze kubabwira ntimukite kurwana n'ibyaha no kwihana ibyaha, kuko ntabwo ibyo bintu biri mu isezerano rishya. Ibyo bintu biri mu isezerano rya kera. Ubushize nabasomeye ahantu Yesu ababwira ngo bazajya kuvuga ubutumwa mu mahanga, bigisha amahanga, ariko bazababwira ngo bihane, atari kwihana ibyaha, bagarukire Imana, hanyuma bababwire bati mwarababariwe muri Yesu Kristo, kubera ko Yesu Kristo yapfuye kandi akaza kuzuka ku munsi wa gatatu. Yapfiriye ibyaha byanyu, hanyuma azuka kugira ngo bugire ubugingo bw'iteka. Ubwo nibwo butumwa bwiza. Noneho rero umuntu akababwira cyangwa akazana ikibazo ati, ko mu isezerano rya kera, ko muri Zaburi, ko ahandi handitse ngo kumenya ubwenge cyangwa kujijuka no kuva mu byaha. Ubwo uwo muntu ntabwo koko aba avanze. Mba navuze cyangwa naravuze inshuro nyinshi singendera ku isezerano rya kera, ntabwo mfata ibintu byo mu isezerano rya kera ngo ari byo nzana mu isezerano rishya ryo nicisha mu itorero. Navuga nti ntabwo twanisha abantu ibyaha, dore mu isezerano rishya ntaho byanditse. Uti biranditse mu isezerano rya kera, ubwo si isezerano rya kera nde wari warivuze? Nigeze ndivuga? Nigeze ndyigishaho? Urumva ukuntu abantu batumva ijwi ry'umuntu barangiza bakaza kugongana nawe. Yesu Kristo rero aravuga ati, intama zanjye zumva ijwi ryanjye. Ni kimwe n'iko nabwira abantu bo mu itorero ryera. Umuntu uri mu itorero ryera yumva ijwi rya Fayida, kuko ninjye uyoboye itorero ryera. Umuntu uri mu itorero ryera yumva ibyo nsobanura, akagerageza kubishyira mu bikorwa, ariko ntashake kubicerenjinga, kuko ibi Yesu agiye kudusobanura aha ngaha exactly bimeze nk'ibyo njye nikoma iyo ndi kubwira abantu baza gucerenjinga. Ntimukaze gucerenjinga, ntimukabaze mucerenjinga, ntimukabaze mungereranya. Ngibi ibintu Yesu yabwiye aba bantu ngiye kubasobanurira. Noneho ni kimwe iyo umuntu ajya mu bintu ava mu bindi, usiga ibyo usiga inyuma ukajya mu byo ujyamo, wese cyangwa utari wese, cyangwa ukabireka ntubikurikire. Yesu rero reka mbasubiremo hariya muze kumva ikibazo aho nkigereranya n'ibyo kuba mu itorero ryera cyangwa kuza muri Yesu. Mumwe murabyumva, murabibona. Icyo gihe ngo hari ku munsi mukuru wo kwibuka kwezwa k'urusengero rw'i Yerusalemu. Ni ukuvuga ngo Yesu yaraje kwizwa mu munsi mukuru wo kwezwa k'urusengero rw'i Yerusalemu. Urusengero rw'i Yerusalemu muzi icyo ari cyo kandi. Ni urusengero aho Imana Uwiteka yasengerwaga. Ni urusengero rwubatswe bagira ngo bahatuze amategeko y'Imana, bahashyire isanduku y'amasezerano, bahashyire byose by'Imana, aho Imana basengaga yagombaga kuba iri. Noneho rero Yesu nawe arahaza nk'undi muyuda wese. Ahageze rero kuko bari bamuzi
ngo ajya ku ibaraza ry'ahitwa Salomoni, byo bitiriye Salomoni, kuko Salomoni niwe wubatse urusengero rwa mbere rw'umwimerere. Noneho ajya ku ibaraza bitiriye Salomo, ngo abayuda, ni ukuvuga nagize kubabwira abayuda icyo ari cyo. Abayuda ni abari batuye mu gace ka Yerusalemu, ariko mu by'ukuri abayuda nicyo gihugu cya Isirayeli cyari kiriho igihe Yesu yari ariho. Ni ukuvuga abayisirayeli rero muri rusange, igihugu cya Isirayeli. Ariko aba bayuda ahanini bari abantu nyine bakurikira Mose, bakurikira ibyanditswe bya Mose, ni ku rusengero, bakurikira Imana ya Isirayeli, bakurikira Imana ya Yakobo, babwirizwa ibyayo, bemera abahanuzi, bemera bagakurikiza ibyabo. Umuhanuzi wa mbere bemeraga bagenderagaho ni Mose. Abayuda rero bagota Yesu, baramubwira bati uzagereza ryari kutuyoberanya? Dutegereje Mesiya, yaba ari wowe tubwire, ni wowe Mesiya, ni wowe Kristo, perurire ntukajye utuyoberanya. Reka mwumvire igisubizo yabahaye, noneho uze gutangazwa cyangwa se uze gusanga urebe ikintu gituma umuntu akubaza ikintu, wamubwira uti nicyo, akagutera amabuye. Wamubwira uti nicyo narakibuze, akariko akabigutera amabuye. Yesu arabasubiza ati narababwiye ni njye Kristo. Kuko niba bamubwira ati uri Kristo, tubwire gutweruriye, ati narabibabwiye ariko ntimwemera ko ari Kristo. Uri kubyumva? Ubwo se harimo kubahishara? Ntago harimo kubahisha, harimo kuberurira, harimo kubabwiza ukuri, ntacyo ababeshyeho. Ati kandi nubwo njye naba ntarabivuze, imirimo nkora ikorwa na Kristo irampamya. Imirimo nkora mwahanuriwe ko Kristo ari wenyine uzayikora, irampamya. Ariko aravuga ati iyo mirimo nkora ni iya Data, we Yesu. Muri kiriya gihe cye atinyutse kuvuga ngo imirimo ya Kristo ni umwana w'Imana. Abayuda bari bazi neza ko Kristo ari umwana wa Dawidi, ariko ntabwo bemeraga yuko ashobora kuba ari umwana w'Imana. Bari bazi ko azaza avuye muri linya ya Dawidi. Iyo avuga ati njyewe imirimo nkora ya Dawidi cyangwa se yahanuwe, ariko aravuze ngo imirimo akora wayibwirwa na se, iramuhamya, kandi se ntabwo ari Dawidi, ise amwisa Imana. Ati ariko nimwizera. Noneho reka nkubwire ikintu yavuze hano ku murongo wa 26, ngereranya n'abantu bari mu itorero ryera, mbabwira nti ariko ni muri mu itorero ryera mwidutesha igihe. Aravuga ngo ariko nimwizera kuko mutari abo mu ntama zanjye. Nanjye njya abantu nti nawe utankurikiye, nawe utumva ibyo mvuga, nawe wirirwa ibicerenjinga, nawe nturi mu bana nashinzwe kuyobora, igendere. Nuko Yesu yabwiye bariya abantu b'Abayuda, ntabwo mukurikiye ibyo ndimo, ntimukurikiye ibyo mvuga, ntabwo muri mu ntama zanjye. Ati kuko dore ikintu kiranga umuntu uri kumwe n'undi, umuntu wumva ijwi ry'undi. Ati intama zanjye zumva ijwi ryanjye. Umuntu uri mu itorero ryera yumva icyo inyigisho, yumva ibyo umuyobozi w'iryo torero avuga. Na Yesu nibyo yabwiye barande, niba muri abanjye mwumva ibyo mvuga ariko ntimubyumva, ariko nseka ubwo mutabyumva, igisobanuro ntabwo muri abanjye. Ubwo mutumva ibyo nigisha mu itorero ryera, mwite igihe ntabwo muri mu itorero ryera, kandi mufite irindi mwavuyemo, niryo ngiryo ryanyu, iri si iryanyu. Nabandi mbabwira nti njyewe nigisha abana b'Imana, niba ibyo nigisha bitakugwa neza, bikakubangamira, bikagukomeretsa, nturi umwana w'Imana, shogoshera, jyaho abandi bawe bakwigisha, bikakugwa neza, bigufasha. Aho niho iwanyu, aho niho iwawe. Iyo wumva ijwi ry'umuntu uba umukurikiye, uri kumwe nawe. Iyo utaryumva uba utamukurikiye, uba utari kumwe nawe. Hano rero ati intama zanjye zumva ijwi ryanjye. N'abakristo b'itorero ryera bumva ijwi ry'umuyobozi w'itorero ryera. Ni plus ni mwe ntushakishirize kure. Nanjye ndazizi, yari Yesu Kristo. Ati nanjye nzi intama zanjye, kandi nazo zirankurikira. Nanjye nababwira ngo nanjye nzi abantu bakurikira mu itorero ryera ari abakristo baho, kandi nzi abahakurikira ari urwitwazo, abahakurikira bagishidikanya. Abo baracyafite cyo bita ngo benefit du doute. Ni ngombwa yuko mukurikira umwigisha mubaje kumushungura ngo mumenye neza niba ari mu nzira. Ibyo ntabwo mbibarenganyiriza, ariko muzanshungura kugeza ryari? Muzatindiganya cyangwa muzashidikanya gukurikira inyigisho mbabwira kugeza ryari?
niba bizakomeza igihe cyose mukazanwa no mu materaniro nyoboye ndi kwigisha muje gushungura gusa, muje kumva niba koko naratumwe n'Imana cyangwa naritumirije, ibyo bigahoraho, ntago muri abigishwa banjye, ntago muri abo mu itorero ryera, ntago muri abo natumweho. Muri guta igihe rero, uri guta igihe niba uza gutega amatwi inyigisho zanjye nta gahunda ufite yo kuba muri itorero. Subiraho ukunze, aho bakwigisha bikagufasha, aho ngaho niho iwawe. Na Yesu niko yabwiye barabana. Abakristo bumva ijwi rye kandi bakarikurikira. By the way, njyewe ibindi kubasobanurira ni ijwi rya Kristo, ni ibya Kristo, ntabwo ari iby'abandi bandi. Ndabibereka. Ati nanjye ndazizi. Ni ukuvuga ngo bari abayuda Yesu ntabwo yabavaraga mu ntama ze kuko ntabwo bari. Noneho rero wumve garanti z'abantu bari kumwe na Yesu, abantu bari ahantu. Aba bantu nta rubanza rushobora kubacirwaho n'ibyo mbona mvuga. Noneho umuntu ntabyumve. Ariko impamvu atabyumva ni iki? Ni uko atwara ijambo ritari irya Yesu, kandi ntabwo ngewe mba navuze ijambo ritari irya Yesu. Ati nzi ubugingo buhoraho. Mwabyumvise? Yesu aha intama ze ubugingo buhoraho. Noneho ati ntizizarimbuka na hato iteka ryose. Izo ni garanti. Urumva yuko kugwa uvuye muri Yesu ntabwo ari obusishobo. Mu itorero bakubwira yuko ushobora kuzagwa ukarimbura amazuru, ukarimbuka, ukajya mu kuzimu, ukajya muri Gehonomu, nuko ukazapfa buheriheri. Kuko iryo torero niba ari ryo ukunze kitari huguma. Ariko niba wasobanukiwe ko ibyo ndi kugusobanurira bifite garanti, nanone wiza hano gucerenjinga za wese cyangwa se kuri ukuguru kwawe. Yesu aravuga ati sinkunda abantu bagenda ari ibirumira habiri bafite basubiza dashora cyangwa badakunje. Exactly, na faida ntabakunda. Nanjye nagomba bakunda mu itorero rye. Ariko dore ngo dufite garanti yuko bari muri yo saha bahabwa ubugingo. Bakoze iki? Sobanurira ikintu bari abantu bakoze bahabwa ubugingo buhoraho. Nta gihari Yesu avuga. Niba ntacyo avuga ko icyo abandi bagira icyo bavuga ngo tugomba gukora kugira ngo duhabwe ubugingo, nta kintu Yesu avuze. Ati kandi ntago zizarimbuka na hato iteka ryose. Ahore none niba zitazarimbuka na hato bivuzwe nande? Uziha ubugingo. Ni ryari undi muntu aza asimbuye Yesu akavuga ijambo rye ngo hari ukuntu abantu bashobora kurimbuka? Barageze muri Yesu, barizeye Yesu. Ubwo koko uwo muntu niwe mukunda gukurikira, niwe mukunda inyigisho ze, niwe mukunda kumva, ni mu mukurikire, ntabwo mbabujije. Ariko mwibuke ko uyu muntu uvuga yuko bishoboka kurimbuka umuntu yageze muri Yesu, ntabwo abavuze inyigisho za Yesu, kuko iza Yesu ni clear, nta muntu urimbuka ari muri Yesu. Ariko inyigisho za Mose zo bararimbuka. Inyigisho za Mose zo bararimbuka. Nicyo gitumye Yesu yabwiye aba bantu b'Abayuda ati ukurikira inyigisho zanjye uwanjye ntazarimbuka na hato. Naho mwebwe mukurikira inyigisho z'Abayuda arizo za Mose, mwebwe muzarimbuka, nta n'ubugingo mufite. Iyi ni paralele. Wijya kubishakira mu dayimoni ntago Yesu ari kuvuga ko abadafite ubugingo buhoraho ari abakurikira dayimoni, n'abakurikira Abayuda n'inyigisho z'Abayuda. Ahangaha Yesu avuze yuko abazarimbuka bazarimbuka kubera n'Abayuda bafite inyigisho ntabwo ari za Satani, ni inyigisho za Mose kandi ni inyigisho z'Uwiteka ko bari bamuzi, ko bari babihishuriwe. Niba yavuze ati mwebwe muzarimbuka ariko abanjye ntibazarimbuka iteka ryose. Urabyumva? Ati ntawe uzazivunira mu kuboko kwanjye. Aracyatanga za garanti ku bantu bari muri Kristo ngo nta gishoboka, Satani ntashobora, nta kiremwa cyose kibaho gishobora kuzikura mu kuboko kwa Yesu Kristo. Nta kintu, yewe n'Imana ubwayo ntizabikora kuko ariyo izifashe mu kuboko. Ati data wazimpaye, ni ukuvuga twese abakristo, twese abajya kuri Kristo koherezwa na data. Ariko n'abatajya kuri Kristo nuko data batabohereje. N'abari abantu batabaye mu ntama za Yesu Kristo nuko Yesu atabohereje. Ibyo nabyo harahana imisobanuro. Iyo Imana ireka bari Abayuda bakamenya Yesu bakamuyoboka, ntabwo agakiza kari kugera ku isi yose. Kuko bashakaga ko Kristo naza azaba wa Isirayeli gusa, n'ibyo umwami wa Isirayeli ntabwo ari umwami w'isi yose. Ariko Imana ntabwo ari ko yabishakaga. Imana yaremye Isirayeli, niyo yaremye Abanyarwanda. Niyo mpamvu ishaka kuzakiza ab'isi, ntabwo yari gutuma Abayisirayeli bamenya yuko Yesu ari Mesiya, kuko iyo babimenya ntibari kumwica, kandi batamwica ntabwo yari gushobora gucungura isi yose. Icyo muri kucyumva? Byose rero ni data ubikora. Ariko none uyu munsi
ni gute umuntu yakubwira ati muri Yesu dufite garanti zo kubaho nta kibazo, undi akakubwira ngo muri Yesu ariko hari ahantu hatotse harava, harimwe uzanyerera utobe ku mucike wikubite muri Gehinomu. Ibyo bintu byanditse he? Biranditse mu isezerano rya kera ariko ntabwo byanditse mu isezerano rishya. Niyo mpamvu mugomba gusobanukirwa n'ijambo rya Kristo n'ritari rya Kristo. Mvuga ijambo rya Kristo kuko ndikura mu magambo ya Kristo, abandi bavuga ijambo ritari rya Kristo nabo bavuga ijambo ry'Imana by the way, ariko ijambo ryabo nta muntu riyobora kuzagera ku bugingo buhoraho iteka, nta muntu ribuza kuzarimbuka, azarimbuka yanga akunda, kubera yuko ni kuri iryo jambo rimeze. Ariko muri Kristo nta muntu umukurikiye uzarimbuka iteka ryose uko byamera kose, kuko nta muntu ushobora, nta kintu gishobora kumukura nawe ubwe ntabwo ashobora kwikura mu kuboko kwa Data cyangwa kwa Yesu Kristo. Noneho Yesu arangije hariya aravuga ati ari njye, nababwiye ko ni Kristo mwanze kubyemera, ari na Data turi umwe. Abayuda rero bati yewe Mana yanjye, twashakaga kumva yuko uri Mesiya none urakabije. Mesiya ntidumutegereje ko ari Imana, Mesiya ntabwo dutegereje ko avuka kabyarwa n'Imana, dutegereje ko abyarwa na Dawidi. Bati turafata amabuye tugutere. Noneho rero ukuntu nawe atagiraga ubwoba yarabwiye ati ariko ubwo mugiye kunera amabuye ngaho ndabyemeye, none se muranziza iki? Icyo mvuze kitari cyo niki, cyangwa icyo nakoze kitari cyo niki? Niki gituma munera amabuye ari byo mvuze ari nibyo nakoze? Bati turakuziza ibyo uvuze, ntabwo tukuziza ibyo wakoze. Urumva? Nyamara iryo tegeko rya Yehowa, itegeko rya Mose ryabuzaga kwica muntu, ariko kubera ko we yari yigereranyije n'Imana, yarakoze icyaha cyo kwiyita Imana, yarakoze icyaha cyo kuvuga ko Imana ibyara, yarakoze icyaha. Niyo mpamvu baba bati reka tukwice wowe, mu mategeko yacu ya Mose twemerewe kwica umuntu wigira Imana, w'ikigirwamana. Wowe ntawe utaniye na Ashera, wowe ntawe utaniye na Abayari, wowe uri ikivume mu by'ukuri, reka tugutera amabuye. Ahangaha rero ntabwo bashoboye kumutera amabuye ngo yabaciyemo, yabanyuzemo aragenda ntibamutera amabuye. Ariko icyo nshaka kwereka Abayuda baramusubiza bati kubw'intumwa myiza ntitugutera amabuye, ahubwo tuguhora kwigereranya wigira Imana kandi uri umuntu. Urumva? Ni ukuvuga ngo abantu bezeraga Mose ntibashoboraga kubona Yesu mwo Imana. N'uyu munsi dufite ikibazo mu matorero, abantu bakunda Mose n'inyigisho ze nabo ntabwo bashobora kubona Yesu mo Imana. Kandi umuntu utabonyemo Yesu ko ari Imana ntabwo ashobora kubyarwa ngo avuke ku Mana. Umuntu utabonyemo Yesu ubumana bwe ntabwo ashobora no guhinduka umwana w'Imana, kuko ari ijambo riratubwira ngo abamwizeye yuko ari umwana w'Imana nibo yahaye uburenganzira bwo guhinduka abana b'Imana. None dufite amatorero atizera Yesu mw'ibi magambo avuga, akizera andi magambo ataravuzwe na Yesu. Ahangaha Yesu ntabwo yarahanganye na Satani, yarahanganye n'idini rya Kiyahudi. Iri dini rya Kiyuda uyu munsi turarifite mu matorero yose. Uyu munsi nibyo bigisha mu matorero yose. Hanyuma rero abo bantu bigisha Mose na Yesu icyarimwe, mugagira ngo bizera Yesu. Yesu arababwira ngo yanga abantu bakonje kandi ntibashyuhe. Nimukonje mube mwa Mose gusa mu nyigisho ze, mushyuhe se mube mu za Yesu gusa, ariko mwo kuvanga. Ngibyo ibyo nanjye nigisha. Ni mube abakirisitu ariko mube abakirisitu gusa, cyangwa se mube abagaragu b'Imana ba Mose ariko mujye kuba Abayuda gusa mwibifatanya. Ngibyo ibyo Yesu yabwiraga bariya abantu. Ariko bariya abantu bacirwaho iteka bazira iki? Ntabwo bazira ikindi, ni abahamya ba Yehova, ni abayoboke ba Mose, kandi Mose n'abahanuzi biyemeraga kiriya gihe bose bavugaga ibintu by'Imana. Ariko igihe kigeze aho kugira ngo bamenye Yesu ko aruta Mose, ko aruta abahanuzi, kibaca mu maso. N'uyu munsi niko bimeze. Rero ibintu biranga umwigishwa nyakuri biri muri uyu mwandiko maze kubabwira. Icyambere, intama za Yesu Kristo zumva ijwi rye. Icyambere, umuntu uri mu itorero ryera yumva ijwi rya hano rihavugirwa. Niyo mpamvu nensista ngo umuntu twese twavuye mu madini atandukanye, ariko umuntu uhabwa ijambo mu itorero ryera, ujye uvuga ibyo mu itorero ryera, abantu bamenye aho dutandukaniye n'andi matorero.
ntugashaka gukora prolongation ngo uravuga ubutumwa bw'Imana ngo ubutumwa bwiza ngo urakorera Imana uko bayikorera ahandi siko twebwe tuyikorera. Turayikorera tuvuga ibya Yesu gusa, ibya Mose twarabihanaguye, kandi ni uwo binyura aze dukorane, uwo bitanyura nasubire kwa aho bakorera Mose rwose. Imiryango irakinguye. Ariko ngiki kintu kigaragara, uwumva ijwi rya Yesu Kristo niwe umukurikira kandi niwe ntama ye. Noneho rero nawe aramumenya, aramuzi. Intama za Yesu ziramukurikira, izitamukurikira ntabwo ziba arize. Bon, ngiye kwereka kandi kantu muri izi guhinduka umwigishwa Yesu Kristo nyakuri, kuko hari abigishwa Yesu ya Kristo batari ba nyakuri. Abo batari ba nyakuri nibo bandi baruma bagahuha, bafashe impu ebyiri, bafashe ikirenge cyabo kimwe mu isezerano rya kera, ikindi mu isezerano rishya, kimwe mu nyisho za Mose, ikindi mu isezerano mu nyisho za Yesu. Abo ngabo ni ibirumira habiri. Yesu ntabwira abigishwa be kwiyanga bene data, ababwira kutikunda banze abandi, cyangwa se kutirebaho batareba n'abandi. Soma muri Luka 9:23-27. Naho nk'uko bisanzwe usoma ahantu hanini, ariko ngira ngo mbereke gatoya kugira ngo gusa mumenye context mwe mu ijambo nko kuza kuri kwara rubereke. Ku murongo 23 niho ngendereye, ari naho hitangiriro havuga ngo umuntu nashaka kunkurikira yiyange, ibindi byo kwikorera umusaraba nzabyigisha umunyigisha itaha. Abwira bose ati umuntu nashaka kunkurikira niyange, yikorera umusaraba we iminsi yose ankurikire. Kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe kubwanjye niwe uzabukiza. Umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi narimbuza ubugingo bwe, cyangwa se ntabwakwaho indishyi? Kuko umuntu wese ugira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye, umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azaza afite ubwiza bwe n'ubwa se n'ubw'abamarayika bera. Aya magambo reka nyasubiremo. Aya magambo reka nyasubiremo ko ndaza gukora icyo bita analogy, nyasanishe ni itorero ryera kandi nyasanishe n'andi matorero. Nyasanishe ibyo bita analogy no kugereranya. Donc abwira bose ati umuntu nashaka kunkurikira niyiyange, yikorera umusaraba we iminsi yose ankurikire. Kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe kubwanjye niwe uzawukiza. Umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi narimbuza ubugingo bwe, cyangwa nabwakwaho indishyi? Kuko umuntu wese ugira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye, umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azaza afite ubwiza bwe n'ubwiza bwa se n'ubwiza bw'abamarayika bera. Ati ushaka kurengera ubugingo bwe azabura. Ubugingo ari kuvuga aha ngaha mwumva icyo ari cyo. Ubugingo tuzi ko nyine ari ubugingo buzabaho iteka, ariko ubu bugingo ari kuvuga barengera kandi bakazabubura ntabwo ari ubwiteka. Ushaka kurengera amagara ye hano ku isi azayabura. Noneho ariko harimo bibiri, ntazabura amagara yo ku isi gusa, azabura n'amagara y'ubugingo bw'iteka. Uri kubyumva? Ushaka kurengera ubugingo bwe hano ku isi, ushaka kugira ngo atagira icyaba, adakomereka, adakomeretswa, atabura ubuzima bwiza hano ku isi, ubwo n'ubuzima busanzwe ntabwo ari ubugingo bw'iteka. Azabubura ubwo buzima d'accord, kuko urupfu rurahari, ariko kandi azabura n'ubugingo bw'iteka. Noneho kubera iki? Kuko atita ku bwa Yesu, kuko atita ku bya Yesu. Noneho uwita ku bya Yesu n'uwita kute? Yesu ari kutubwira ati unyitaho aramwemera akemera n'amagambo ye. Ntabwo agira isoni z'uko akurikiye Yesu wiyita Imana, ntabwo agira isoni z'uko akurikiye Yesu wiyita umwana w'Imana, aramwemera. Hanyuma amagambo ye, amagambo ya Yesu ngayo, amagambo ya Yesu ni mukunde abanzi banyu, ni mukunde abandi nk'uko Yesu abakunze. Ngaho amagambo ye ntabwo ari menshi cyane, sinzi impamvu abantu babitindaho. Ntabwo ari amagambo ya Mose. Uri kubyumva? Ntabwo ari amagambo Mose ngo yabwiwe na Yehowa, ariko burya na Yehowa ntigeze ahagera ngo Yehowa yohereje abamarayika ngo bamuhe amategeko, bamuhe amagambo yitwa amategeko. Kandi nigeze kubereka ko ari amagambo bisa amategeko ntabwo ariko byari byaje mbere, ni tradition zatumye
ibintu Mose yahawe by'amategeko 10 byitwa amategeko, ubundi byitwaga amagambo y'Imana 10. N'amagambo ntabwo ari amategeko. Ni inama, ni ubujyanama, ntabwo byari amategeko. Ni twebwe abantu babihaye inyito y'amategeko, ariko byo Imana ntabwo yarabitanze ivuga ngo ni amategeko. Yavuze ngo dore ubujyanama bwanjye 10, dore amagambo yanjye 10, dore map road, dore ikizabayobora ikiri mu ngingo 10. Abantu bati ni amategeko, ubwo ari Imana ibivuze buriya turabigira amategeko. Hanyuma bigira amategeko birabagonga. Ni gute umuntu yita ku bugingo bwe hanyuma akazatakaza ubugingo bwe, ubwo ari kwitaho akazatakaza n'ubwiteka? Baza kwibereka mu mugani Yesu nawe yavuze asobanura. Dufite ukuntu abantu twanga ngo kwivanga, kwanga kwigerekaho imisaraba y'abandi, kwanga kuba kazatereramo, kandi tubona byari ngombwa ko twitereramo kugira ngo tutagwa natwe, tutasiga ubuzima bwacu, tutahandurira, tutagira gute. No kubera kwidezangaja mu bintu byo gufasha abandi, byo kugira icyo twakora cyiza, ukavuga ngo reka nimerere gutya, hanyuma ukabagarira yose kandi utagomba kubagarira yose, kuko utazirizera n'irizarumba, ukanga guhitamo, ukanga kumesa rumwe kugira ngo utabare cyangwa se ukore icyiza. Uti ntacyo bitwaye, ngewe nzapfa ejo aho gupfa none. Abo bantu ntabwo bari gukora ibyo Yesu Kristo basaba gukora. Abo bantu bari gushaka kurengera ubugingo bwabo bwa kino gihe, ariko ntabwo bari kurengera ubugingo bwabo bw'ikindi gihe. Abo bantu ubugingo bari kurengera bazabubura, ariko nta nubwo bazabona ubwa Yesu Kristo. Ibi ni byo Yesu ababwira. So ni gute umuntu ari muzi ubugingo bwe? Hari umugani ndi bubereke, ntabwo ndaba ndi gusoza, ugaragaza ukuntu abantu biyibagirwa bakibuka abandi, bagakorera abandi. Baba babikoreye Yesu, kandi Yesu ibyo ntabwo azabyibagirwa, nibyo azahembera atangira ubugingo. Nari amagambo yavuze ngo byamarira icyo umuntu kuba afite ibintu byose kuri iyi si, kuba udamaraye ariko ukazabura ubugingo bwawe. Kuki umuntu adamarara ku isi akazabura ubugingo bwe? Nuko atigeze yinjira muri Yesu, nuko atigeze afatana na Yesu, nuko atigeze avuka ku Mana. Noneho ngo cyangwa se ukabwakaho indishyi. Kuki avuze kubwakaho indishyi? Nuko uri muri Yesu indishyi yaratanzwe. Uri muri Yesu we indishyi y'ibyaha bye, indishyi y'amakosa Yesu yarayitanze. Noneho rero ntabwo bizaba ngombwa yuko bamwaka ubugingo bwe ngo naburihe amakosa yakoze, ngo naburihire ibyaha yakoze. Oya, Yesu yarabaze kuriha. Niyo mpamvu uyu nguyu we uri muri Yesu, nubwo yaba afite ibyo agomba kuriha, ariko ntabwo azamwa ku bugingo bwe ngo abutangeho indishyi, kandi Yesu yararangije kuriha. Nibyo bita kuba incungu. Ibyo ngibyo nibyo bikwiye kwigishwa. Ibyo ngibyo uramutse ubisobanura yuko uyu muntu warangije gutangirwa indishyi si uko adafite ibya abazwa kuriha, ahubwo nuko yarihiwe, basobanukirwa yuko njyewe wigisha abantu ngo ntabwo ari ibyaha bituma abantu bazajya mu muriro, ahubwo nuko batemeye indishyi batangiwe na Yesu Kristo. Nuvuga ati abantu bakora ibyaha bazajya mu muriro nta kundi, ari kubabwira ngo azariha indishyi z'ibyaha byabo. Ubwo bariha indishyi z'ibyaha byabo, nuko batigeze barihirwa iyo ndishyi. Ubwo bazariha umwenda wabo ku giti cyabo, nuko batigeze bizera ko barihiwe umwenda wabo ku giti cyabo. Hagati yanjye nabo bigisha gutyo, mwafashe ndemurekane, ufate ushaka, nta gahato karimo. Ariko njye ntekereza ko uwasobanukiwe yuko twigisha ngo twabonye indishyi ntituzariha, ariho haguha amahirwe yo kuzabaho, kuruta kuvuga ngo twabonye indishyi y'igice, hari ibintu ukora ukazariha ku giti cyawe. Aho hantu nubwo wahakunda uzagende, ariko hazakoreka. Ntabwo ari njyewe bivuze, ntabwo ngucireho urubanza, ariko ahantu bakubwira ngo Yesu yakurihiye igice kimwe cy'igihe wari utarakizwa, umaze gukizwa ntiyongera kukurihira, uzagomba kubazwa ibyo uzakora. Nuhakunda uzagende, ariko uzaba wigeretseho ubwawe kuzariha indishyi wararangije kurihirwa. Wanze ko bakwishyurira, ufite ngo imbaraga zo kuzishyurira. Bye bye. Tuzahura se? Ntabwo tuzahura. Nanjye uvuga ngo tuzahura, naho tuzahurira. Umurongo wa 26 turavuga ngo umuntu wese ugira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye. Ni Yesu bivuga. Ugira isoni. Ese kuki abantu bagiraga isoni zo kwemera Yesu mu ruhame? Muribuka Nikodemu agenda ninjoro ngo ajye kumureba. Yemeraga Yesu, ariko ntashobora kumwemera mu ruhame. Afite isoni zo kujya kureba Yesu, ari umwigisha wa Isirayeli. Afite isoni zo kujya kureba Yesu, kandi ari umufarisayo. Afite isoni zo kujya kuba umwigishwa wa Yesu, kandi ari umwigishwa wa Mose. Mbese mu by'ukuri
hagati ya Mose na Yesu. Yesu yari afite agaciro gateye isoni ku buryo abari abigishwa ba Mose bumvaga ari ukwicisha bugufi, bumvaga ari ukwisuzuguza kujya kureba Yesu, bakagomba kugenda nijoro. N'uyu munsi ni kimwe. N'uyu munsi ni kimwe, ndababwira ngo ibi nigisha njya mbona abantu babibona bafite isoni z'uko ndi kwigisha nabi. Mu gihe mukinshungura mukireba niba mvuga ukuri naratumwe murabyemerewe, ariko muzashungura kugeza ryari? Njyewe nshima abantu bameshe rumwe bamaze igihe banyumva, ariko bakagira bavuga ati ibi narabyumvise ndabyemeye mbihagazemo. Abo mbabwirwa n'iki? Mwese abo mfitiye nimero za telefone, mfite na status zanyu, ndabareba ibyo muvuga, ndabareba ibyo mwigisha, ndabareba ibyo mukwirakwiza. Umuntu ukunda inyigisho nigisha nzamubwirwa nuko azisangiza n'abandi, nuko azipromoting, nuko adafite isoni zo kuzibwira abandi nabo ngo bazumve. Ariko ndabazi mwese status zanyu ndazifite, nzi ibyo mupromoting. Ndabazi mwese status zanyu ndazizi, ndetse hariho n'abafite icyo bita loculo no kutagira isoni no gutamwara. Umuntu akabazi neza yuko adakurikira inyigisho zanjye kuko ntabwo azisangiza abandi, ntabwo azumva, ntazitega amatwi, ntacyo zimubwiye muri makeya, ahubwo akanyereka ko hari izindi nyigisho z'abandi bigishwa akurikiye akazinyohereza. Umuntu avuga ngo inapadokuro, ntagira isoni nta mwara. Kubera iki? Afite isoni z'ibyo nigisha, ntashaka kubigaragaza abandi, ntashaka kugaragara ko ari umwigishwa mu itorero ryera, ariko ntafite isoni zo kugaragaza abandi, kandi nyamara ntabwo ari sûr et certain yuko abo bantu bari mu kuri kwa Yesu Kristo. Niba rero abo bantu bo udafite isoni zo kwamaza ibyo bavuga, nabo ngabo uyobotse bakomeze bajya inyuma. Cyakora ndagusabira ngo uzaba utayobotse umuntu w'impumyi ngo azakujyane mu rwobo hamwe naho n'abazako. Ariko ngiye ikintu Yesu cyari kimubabaje, nuko abantu bayobotse Mose barangiza bakagira isoni zo kuyoboka Yesu. Nuko abantu bayobotse inyigisho za Mose bakarangiza bakagira isoni zo kuyoboka inyigisho ze bwite. Arababwira rero ngo mufite isoni zo kugaragaza ko muri abigishwa banjye, mufite isoni zo kunyizera no kwizera amagambo mvuga. Okay, nta kibazo. Ati umwana w'umuntu ari we bavuze ko ari Mesiya, nagera nawe imbere ya se azagira isoni zo kubagaragaza ko muri barumuna be. Nagira nawe imbere ya se azagira isoni zo kubagaragaza yuko fayida ningera imbere ya Kristo wanyoreje ku binyu. Nzagira isoni zo kugaragaza abantu mufite za status mu posting ibintu bidafite umutwe n'ikibuno, ariko mwanga gupostinga ibyo nigisha kuko mutabyizera, kuko mubifitiye isoni. Amagambo nigisha muyafitiye isoni, ariko hari abandi mudafitiye isoni. Bene data, mu mesero umwe sanga umwigisha upubira inyigisho ze, kuko uwo mwigisha agufitiye akamaro, kandi uwo mwigisha arakuyobora akujyana aho ukeka ko ari heza. Nanjye niba wumva ibyo nigisha, posting ibyo nigisha, menye yuko bitaguteye isoni. Ngiye ikintu cya frustration Yesu muri barabana. Yesu yari frustré kubera abantu bamukurikira bamubwira ngo mwami mwami turagukunda tukuri inyuma, ariko ntibakora ibyo ababwira, ntibumva inyigisho ze bakumviza abandi bantu. Iriya frustration Yesu yagize muri abo bayuda njya nyigira muri no minsi. Cyakora ngewe nkagira reserve ivuga ngo abantu ntago basabwa gukurikira umuhanuzi bataramenya ibye. Ibyo ni uburenganzira bwanyu, ariko kugeza ryari rero bizasaba imyaka ingahe kugira ngo umuntu asobanukirwe yuko niba uri mu itorero ryera rihagararemo, urishyigikire, ujyane naryo, wumve inyigisho zabo kandi uzishyire mu bikorwa. Niba kandi atari huri, warafashe umwanya ugafata umwaka ugafata amezi ukumva bitacamo, urakora iki hano kuri guta igihe? Urakora iki hano kuri guta igihe niba udashaka gukurikiza ibyo tukubwira? Urakora iki hano kuri guta igihe niba udashaka kudufasha kwamaza ubutumwa twigisha? Urakora iki hano? Uri guta igihe mwene data. Rero hari ikintu cyatumye nshimira Yesu wambwiye ati jya kwigisha ariko ntuzaka ibya 10 n'amaturo. Ibi ngibi mvuga ntabwo mu yandi matorero mushobora kubyumva. Umuntu ashobora kubona ko ibintu bitagenda neza, ariko akavuga ati nindamuka mbivuze kana ko amaga icya 10 n'amaturo aragenda, ndamurakaza yigendeye, itorero ejo ntabwo tuzakora imishinga yacu, ntabwo nzahembwa, abana banjye ntibazajya mu ishuri. Yesu yankoreye igitangaza kimeze gitya. Ntabwo nigisha mfite ubwoba bw'uko njyewe umuntu utumva ibyo nigisha akabirwanya
ashobora kugira icyo antwara, ntacyo yantwara. Ntabwo mbeshejweho n'icya 10 n'amaturo biva mu itorero. Umunyetorero nge ndaho kugira ngo mufashe, niko Imana yanshyizeho ngo mufashe, ariko wumva bitamufasha, inzira irafunguye ngo yigire aho bamufasha. Ariko ntabwo nzareka kuvuga ibyo ngo noneho numve we ibyo aje kumbwira, kandi nta wamuntumyeho, nta wamutumye kuza kunyibera mwarimu, ngo numve ibye kuko abikuye ahandi. Aho handi ukunda ibyaho ari byo ushaka kwamamaza, hagume bayoboke, ntabwo nzakuburanya. Ariko biratangaje, ntawe naka icya 10 ntawe ngira gute, hariho nkabona umuntu afite impungenge zo nta nyungu mfite mu gushinga itorero, nta nyungu mfite mu kwigisha ijambo ry'Imana. Inyungu mfite nizo gukora ibyo wantumye gukora agira. Niba ubibona gutyo tugendane, niba utabibona gutyo ukakeka ko mfite inyungu z'ibingibi, uzigendere ujya aho badafite inyungu. Nyamara siko bimeze, abo mujya ahandi bafite inyungu z'uko mubasanga. Ngewe nta muntu n'umwe nigisha ubutumwa naho nagiye kwigisha bwa mbere bakambwira bati umukozi w'Imana, bampaye amafaranga yabo ndayabasubiza, cyangwa se amafaranga yabo nyaha umuturage mbonye aho ngaho nasanze ku rusengero. Ariko ngewe nzi abandi bantu bafite amatorero bavuga ubutumwa by'indonke, akorera amafaranga, by'inyungu ziyongera ngo ni inkamu iyongera kuzasanga. Ntabwo ari uko nkora. None rubwo ndakora gutyo, nanjye namashe rumwe nkurikiriye umugabo witwa Yesu, nayo mbabwira ngo mumukurikire gutyo, ntimuzandebereho muzamurebereho, mumukurikire mudafite isoni, ngo muvuge ngo nimvuga ko Yesu yavuguruje amategeko ndwanye na Yehova, cyangwa mvuguruje. Ntabyo uvuguruza, reka hitamo umuyuda ujye kwigisha bya Mose mu isezerano rya kera, cyangwa hitamo umukirisitu wigisha ibya Kristo. Hitamo wivangavanga wijya mu bintu by'iburyo n'ibumoso. Nguko ukuntu umuntu aba umwigishwa. Rero utita ku bugingo bwe ninde kandi azabubure. Reka turebe urugero ntari busobanure cyane uko mu yindi nyigisho ruri muri Matayo 25. Ahangaha Yesu agiye kutubwira ibintu azitaho igihe azaha bari abantu batitaye ku bugingo bwabo bakita ku bugingo bw'abandi, ukuntu azabigenza. Aho aranditse Matayo 25, ndasoma 32 ngera kwa 40, ariko ndi busimbuke kuko gahunda si kugira ngo mbigishe umugani, gahunda no kubereka ukuntu umuntu akurikira Yesu yumvise ijambo rye akarikurikiza akarishyira mu bikorwa, akazabihemberwa, akaba ari byo bizamuha ubugingo n'agakiza kite. Ngo amahanga yose azateranyirizwa imbere ye, abarobanura nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Intama azazishyira iburyo bwe, naho ihene azazishyira ibumoso. Umwami azabwira abari iburyo bwe ati, nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha, muragwe ubwami bw'abatunganyirijwe uhereye kuremwa kw'isi. Nari nashonje mukamfungurira, nari mfite inyota mumpa icyo kunywa, nari umushyitsi murancumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari mu nzu y'imbohe muza kundeba. Abakiranutsi bazamubaza bati, mwami, twakubonye ryari? Reka nsimbuke ibikurikiye ntanga igisubizo. Umwami azabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data aba boroheje bari hanyuma y'abandi, ni nge mwabikoreye, ari nge mwabikoreye. Aha muzasubire kwasoma inshuro nyinshi kugira ngo mushobore kumva itandukanyirizo ry'abantu bigisha inyigisho za Kristo n'abantu bigisha inyigisho z'idini. Murabona ko ahangaha amahanga yose azateranyizwa imbere ya Yesu Kristo, abarobanura nk'urobanura intama mu ihene. Ubwo ni kumera y'isi, ni igihe cy'urubanza rwa nyuma. Noneho ngo azashyira intama iburyo bwe, ihene azishyira ibumoso, azibaze ngo iki? Ngo ntimwasambanye, kuko mutasambanye mbahaye ubugingo bw'iteka. Azibaze ngo iki? Ntabwo mwishe isabato, kuko mutishe isabato ndabagororeye. Azibaze ngo iki? Ngo mwarasenze muraterana muvuga n'ubutumwa, mubwiriza abantu barakizwa, bareka ibyaha, hanyuma mbahaye ubugingo bw'iteka. Avuge ngo iki? Ngo bwakoze iki kinyedini? Bya bintu byose mwumva abantu batubwira ngo reka ibyaha ujye mu ijuru uzajye mu ijuru, reka kunywa inzoga uzagire gutya, reka kugira gutya uzagire. Ntabwo mubona yuko urubanza rwa nyuma Yesu Kristo azaca rutari urunyedini? Ntabwo mubona ko urubanza azaca rudashingiye ku mategeko y'Imana ya Mose?
ntago mbona ko urubanza Yesu azaca rushingiye ku itegeko rye ry'urukundo rw'ukunda nde, gukunda abandi nk'uko Kristo yagize ati akabakunda. Nubakunda gutyo uzaba wakunze Kristo, uzaba wakunze Imana. Ni gute abantu batabibona bakajya kwita ku idini? Yesu avuze yuko azaha abantu ubugingo bw'iteka ngo bwateguwe isi itararemwa. Babuherewe iki? Yuko batasambanye? Oya. None njyewe ko mbabwira nti gusambana ntabwo aribyo bizakubuza ijuru, unterera icyamabuye. Babuherewe iki? Kuko batagarukiye Yesu ngo baretse ibyaha. None ndakubwira ngo kureka ibyaha ntabwo aribyo bituma uzajya mu ijuru, ukantera amabuye kubera iki? Yesu atanze ubugingo bw'iteka ko aba bantu abahembera iki? Bari bamuzi, baramwizeye ugira ngo aba bantu ntibigeze bizera Yesu, dore baramubwira bati ntabwo twakumenye, ntitwigeze tukubona. Twakubonye ryari? Ati ntabwo mwambonye nyine. Ariko dore icyo mwakoze ntimwagikoreye njyewe mubizi, mwagikoreye njyewe mutabizi, igihe mwasuraga uwari ukeneye gusurwa, igihe mwagaburiraga uwari ushonje, igihe mwambikaga uwari wambaye ubusa, igihe mwacumbikiraga utarageraga aho baba bamaye ndababwiza ukuri yuko ibi ngibi nibyo nyigisho za Yesu Kristo. Ibi ngibi nibyo magambo ya Yesu Kristo. Amagambo ya Yesu Kristo ntabwo ari kwambara ingutiya ngufiya cyangwa ndende. Amagambo ya Yesu Kristo ntabwo ari ubwoko bw'imisatsi abantu basokoza n'abandi badasokoza. Amagambo ya Yesu Kristo ntabwo ari byo kurya n'ibyo kunywa. Amagambo ya Yesu Kristo dore ngaya ngiki nazatangira ijuru, ngiki nazatangira ubugingo bw'iteka. Azatanga ubugingo bw'iteka ku bantu bakunda abandi bakabitangira. Aha nababwira ngo ushaka kurengera ubugingo bwe nuwa wundi uzavuga ati njyewe mfite inzu yanjye ndayibamo njyenyine, wowe bahanze. Njyewe mfite amafaranga yanjye nayakoreye njyenyine, nawe ujya gukorera yawe. Njyewe baragufunze ariko ni wakoze jenoside, ni wowe wibye, ni wowe wishe, warasambanye, ibyo n'ibindi urahanirwa ibyaha byawe. Njyewe urarwaye kandi urwaye indwara witeye, urwaye sida, ujya gusambana ntiwari kwirwara. Ntabwo Yesu ababwiye ngo mwaje kunsura ndengana bamfungiye ubusa. Yaravuze ngo mwaje kunsura mfunze gusa, ndi muri gereza gusa. Yagiye muri gereza yakoze iki? Ntago babitubwira. Ariko uwo muntu uri muri gereza, ubundi usanga tuzi ko gereza zifunga ababi gusa, zagombye gufunga ababi gusa niba nabo zirenganya ibyo n'ibindi bindi. Ariko Yesu aravuga ngo uwasuye uwo muntu w'umugirwa nabi wo muri gereza yasuye Yesu. Ndaguha ubugingo bw'iteka wa mwana we, ndaguha ubugingo bw'iteka wa mugore we, kandi ubwo bugingo nabuteganyije ryari? Isi itararemwa. Isi itararemwa se wari kuzashobora kugira icyo ukora kugira ngo ureke ibyaha? Isi itararemwa se ubwo urumva wowe wari warabayeho kugira ngo byibuze ugere no guhitamo agakiza? Aba bantu ntabwo mubona yuko bakijwe batarigeze cyangwa bahawe ubugingo batarigeze bakizwa? Sinzi igituma abantu batabona ibyanditse bivugwa na Yesu, bakabona ibyanditse bivugwa na Yeremiya, bakabona ibyanditse bivugwa n'abandi bose Yesu yari yaratumye, kandi ngo batigeze babona Imana. Niba Yesu akubwira ati ninjye wabonye Imana, ninjye uyivuga uko iri, abandi ntibigeze bayibona, kandi nta muntu ushobora kuyimenya ntayimumenyesheje, njyewe Yesu njyewe umwana wayo, kuki dushaka kumenya Imana uko yavuzwe na Yeremiya utarayibonye, uko yavuzwe na Yesaya utarayibonye, uko yavuzwe na Mose utarayibonye, tukanga kumva Imana no kubona Imana uko yavuzwe na Yesu wayibonye, Yesu wayivutseho. Ngibi ibyo nigisha mvuguruza abanyedini, ariko abakunda amadini ngaho bahera bantera amabuye, ngaho bahera batumva ibyo nigisha, ngaho bahera bagira isoni zo kuvuga ibyo nigisha. Uko mugira isoni zo kuba muri itorero, niko muzagira isoni igihe itorero rizaba riri kumurika abo Yesu yavuze ngo dutegure. Ntabwo tuzabamurika nyine kuko mwagize isoni zo kuba abo mu itorero ryera, mushaka kuba abo mu itorero ry'abahanuzi n'iryo mu itorero ry'intumwa. Intumwa n'abahanuzi ntabwo bazabageza mu ijuru bene data. Dore ikizabageza mu ijuru ngiki, nuko mukurikiza ibyo Yesu yababwiye akaba ari byo mukora, mugasa nkawe mukagirira neza abandi. Rero nikomereze, umwigishwa nyawo wa Yesu Kristo ntabwo ari umuntu wabyigize, ni twebwe tubibamo, twabihawe nk'inyungu, twabihawe ku buntu, twatoranyijwe n'Imana Data ngo tuzahinduke ishusho ya Yesu Kristo mbere yuko isi iremwa. Mbere yuko isi iremwa. Ni predestination, ntabwo ari ibintu dukorera. Ndabizi kandi ko hari abateoloji bigisha yuko ngo dukumba guharana tugakugira ibyo ntacyo umuntu akorera kiva ku Mana. Mu Baroma 8:28-30 haranditse ngo
tuzi yuko ku bakunda Imana, nakweretse ko abakunda Imana atari Yesu yarabivuze, abakunda Imana ntabwo aravuga ngo Mana turagusenga turagusingiza. Abakunda Imana niba ari abakunda abantu bakunda ijambo rya Yesu Kristo bakarigenderamo. Abakunda Imana, Yohana yaravuze ati nta muntu ushobora kuvuga ngo akunda Imana atabona adakunda mugenzi we abona. So rero aba bakunda Imana ntibakabiba ngo njye nkunda Imana. Ukunda Imana ufite amakimbirane n'abane waso bene so bose na bene nyoko bose no mu gihugu cyose, ni nta Mana ukunda utafasha abandi utabanye naje n'abandi. Ariko abakunda Imana bavuga aha ngaha ni bariya tumaze gusoma. So abakunda Imana n'abakunda Yesu, bamukundiye mu bagome bari muri gereza, bamukundiye mu barwayi, bamukundiye mu batishoboye batagize bose. So rero twebwe tuzi yuko abakunda Imana ngo byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza, ariko ngo ari bo bahamagawe. Abo bakunda Imana muri buriya buryo bwa Yesu atari uburyo bwa Mose, nibo bahamagawe ngo nk'uko Imana yabigambiriye, ngo kuko abo ngabo yamenye kera yarabatoranyije kera, ibaha gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kera, kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Urumva yuko nta ruhare aba bana bagira, ni Yesu n'Imana yabiteganyije. Ngo abo yatoranyije mu 30, abo yatoranyije kera, yarabahamagaye kera, kandi abo yahamagaye kera yarabatsindishirije. Kuki yabatsindishirije? Kuko batsindwa. Yarabatsindishirije icyo gihe kera. None ibintu byabaye kera harya twebwe tubifite muri ruhare? Ntarwo, n'ubuntu. Abo yahamagaye kera yarabatsindishirije kera, abo yatsindishirije kera yabahaye ubwiza bw'Imana, yabahaye ubwiza bwayo, yabahaye ubwiza bwa Yesu Kristo, yabahaye ubwiza. Uruhare rwawe we mu Kristo ushaka kwiha ubwiza, ushaka kwiyeza, nuruhe? Itorero rikubwira ngo ufite uruhare mu kwiyeza kwawe, ngo ufite uruhare mu gutsinda kwawe, nuko Yesu atatsinze kuri wowe. Ubwo Yesu atatsinze kuri wowe, niyo wateka ibere gatota ntuzigera utsinda, karakubereye. Twibaze niba mu by'ukuri muri urugendo rwo kuba abigishwa, ese twizera gusa Yesu Kristo? Niba ari aho twizera baraje ngo mwakira agakiza mujye muri Yesu, okay, waba uruhinja mu mwuka, uri umwana w'Imana, ariko se birahagije? Ubuse nawe twabonye yuko aba bana bo mu mwuka bajya iburyo n'ibumoso bateranwa n'imiraba yose y'inyigisho mbi z'amadayimoni, ngo z'imiyaga, z'abantu n'ubwenge bubi bwo kubayobya. Niba warizeye Yesu ukabihagarariye aho ngaho, niyo mpamvu uri aho ngaho utazi niba ugomba kuba mu itorero ryera cyangwa kuba mu itorero ry'abahanuzi. Niyo mpamvu utazi neza yuko ugomba kuba mu itorero rya Yesu Kristo cyangwa ugomba kuba mu itorero ry'Abayuda. Niyo mpamvu uyu munsi wumva uri umuhamya wa Yehova aho kumva uri umuhamya wa Yesu Kristo. Abantu bizera bigahagarariraho, bajya kuvuga ibiterane bagatangaza kurozade, bagakibwira abantu ngo bakizwe, abantu bakaza bagakizwa, ariko bakabasigaho. Babyaye impinja zo mu mwuka, ariko ntacyo bimaze. Impinja zo mu mwuka ntabwo navuga ngo zirutwa nuko tubavuka, kuko byibuze Imana izigirira impuhwe, izazibabarira ibintu byinshi cyane. Ariko wowe uri umukozi wa nabi, wowe ubyara mu mwuka ukajugunya. Turi abayoboke b'idini n'umukozi w'Imana wasizwe amavuta menshi cyane. Turi abanyedini, twebwe dufite ikibazo. Umuntu w'umuyoboke w'idini n'abayobozi b'idini afite ingorane, ashobora kuba ataravutse no bwa kabiri mu Mana, ashobora kuba ataravutse muri Yesu, kuko erega Abayisiraheli bari bafite idini riyobowe na Mose n'abahanuzi. Rero kuba umunyedini ntabwo bikugira umwana w'Imana, ntabwo kuba umunyamasengesho ntibikugira umwana w'Imana. Nta kintu na kimwe ukora ugisangiye n'Abayuda kikugira umwana w'Imana, nta na kimwe, uretse kuba muri Yesu Kristo. So rero turenge iyo ntera yo gushaka kuba abanyedini, no gushaka kuba abayoboke b'umuyobozi w'idini, no gushaka kuvuka gusa ngo turekeraho. Turenge iyo ntera tugere mu ntera yo kuba abigishwa nyakuri ba Yesu Kristo. Abigishwa bagomba gushushanywa na Yesu Kristo, bagomba gukora nka Yesu Kristo, bakavuga nka Yesu Kristo, bagakora nka Yesu Kristo, bakava mu idini bakagera mu gusa na Yesu. Niyo gahunda y'Imana. Bari abantu Yesu yahaye ubugingo bw'iteka bagiye muri gereza basa na Yesu Kristo, ntabwo ari uko babaye mu idini runaka. Reka nsozereza ahantu mbabwira ngo umwigishwa Yesu Kristo buri gihe agira ibyavamo, agira ibyo asiga inyuma, ariko ibyo asiga inyuma ntabwo buri gihe ari ibyaha. Ibintu umuntu asiga inyuma ari mu kwigishwa, aba mwigishwa nyakuri Yesu Kristo, byose ntabwo ari ibyaha.
n'ibyaha bibamo, ariko si byo by'ingenzi umukristo agomba gusiga. Umuntu ushaka kuba umwigishwa Yesu Kristo ava mu byahozemo mbere. Luka 14:33 ngo nuko rero namwe umuntu wese muri mwe udasiga ibyo afite byose ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Uyu Yesu avuze ngo umuntu wese muri mwe ari kubwira twebwe. Ubwa mbere si twebwe yabwiraga intumwa ze, ubundi akabwira abigishwa be, ubundi akabwira abayuda abamwumvaga. Niyo mpamvu yavuze ngo muri mwe, yabwiraga abantu bamuri imbere, yabwiraga abantu bahagararanye, ntabwo yakubwiraga wowe utari uhari. Ariko rubanza noneho ubyumve kiriya gihe ninde yabwiye ngo umuntu wese muri mwe udasiga ibyo afite byose. Ibintu intumwa zari zifite, ibintu abayuda bari imbere bari bafite, bari basangiye bose n'ibiki. Intumwa zarangije kumukurikira, n'abigishwa be bari bamukurikiye, ariko yenda bamwe bamushungura bavuga ati ntawamenya, nidusanga ari Kristo tuzamujya inyuma, nidusanga atari we kandi ubwo tuzigendera nk'uko byagenze. Ati muri mwe. Ariko abayuda bo ntibari banamukurikiye, ntibari baranamwemeye ngo abe umwigishwa wabo. Baravuga bati twebwe turabigishwa ba Mose, ntabwo dushaka kuba abigishwa ba Yesu. Bo bari barameshera umwerero, ariko arababwira ngo muri mwe, mwebwe mwaba abigishwa ba Mose, mwebwe mwaba abigishwa banjye, mwebwe mwaba abigishwa bakinshungura, ari Yesu bivuga. Ati udasiga byose afite ntabwo ashobora kuba umwigishwa wanjye. Reka nkore analogy hanga mbishyire mu itorero ryera. Mwebwe mwese bamwe mwarangije kuba abayoboke b'itorero ryera mu kuva muhagazemo, abandi mwese mu gishungura muri abigishwa mu bafite ikirenge kimwe hanze kwa Mose, ubundi mu itorero wavuyemo muri ADPR, ubundi mu itorero wavuyemo muri Gatolika, ubundi mu itorero wavuyemo muri Anglikani, ubundi mu itorero wavuyemo muri Zion. Mu kireba ndakitegereza ndebe niba iri torero ryera rifite aho rijyana umuntu. Mwebwe mwese n'ababipinga bavuga bati reka inzaduka fayida wateye, ninde wamugize umushumba, ubundi ninde wamwumitsemo amusize amavuta, ninde ibyo ushaka byose. Ati mwebwe mwese udasiga ibyo yararimo mbere ntabwo ashobora kuba umwigishwa w'itorero rye. Uwavuye mu Gatolika akaba adashaka gusiga ibya Gatolika inyuma ntabwo ashobora kuba mu itorero rye. Uwavuye muri Anglikani akaba adashaka gusiga Anglikani aho yayisize ntabwo ashobora kuba mu itorero rye. Uwavuye muri ADPR akaba adashaka gusiga ADPR inyuma ye ntabwo ashobora kuba mu itorero rye. Uwavuye muri Zion akaba adashaka gusiga Zion inyuma ye ntabwo ashobora kuba mu itorero rye. Bene data, ngiye ikintu Yesu yabwiye ati umuntu uri muri Mose ukaba udashaka kuva mu bya Mose, udashaka kuva mu byo yakubwiye, ntabwo ushaka kumwicwa Yesu Kristo. Musige byose harimo n'idini mwabayemo, mubone kuba mu idini rya Yesu Kristo, cyangwa mubone kuba bicwa Yesu Kristo. Ntabwo yababwiye gusa ngo nusiga se na nyina, ntabwo ari byo byonyine yarababwiye. Ntabwo yarababwiye gusa ngo nusiga amasambu ye ikintu cy'ingenzi bari abantu yababwiraga bagomba gusiga kiruta ibindi ntabwo ari amasambu y'abase n'abanyina. Ntabwo cyababwiraga bagomba gusiga ntabwo ari abagore babo, ntabwo ari abana babo. Reka data we, ikinini kiri mu mwuka yababwiraga ni ugusiga idini ya Kiyahudi inyuma yabo, bakaza mu Bukirisitu bakaba bigishwa ba Yesu Kristo. Nanjye nababwira ngo umuntu ushaka ko dukorana tugendana nasiga idini ry'inyuma, hasigaye aze mu idini rishya, niko navuga. Umuntu wese w'intumwa, umuntu wese wari muri Isirayeli, Yesu yamusabaga gusiga ubunyesirayeli bwe, ubudini bwe bwa Yehova mu Kiyahudi, noneho akinjira akamwicwa Yesu Kristo. Natwe mwinjire mu itorero ryera, abashaka, abadashaka nta gahato gahari pe, nta gahato gahari. Rega ntabwo mfite inyungu yo kugira abayoboke, nta nyungu mfite y'abayoboke bene data. Nari kugira inyungu iyo mbaturisha mukaba munturira, nta nyungu mfite rero yuko umujyi abayoboke. Nari kugira inyungu iyo mba ndaho ngaho mukajya munsi bagiza ngo ahari ngo mufite nta modoka muzangurira ndayifitiye, nta nyungu mfite yo gushinga itorero. Niyo mpamvu rero nta nyungu mfite yuko umuntu wumva tutavuga rumwe, tutabona bimwe, tugumana. Nta ihari, yigendere. Ariko kandi none uwo tuvuga rumwe nakore ntange, nafashe kuvuga ubutumwa, nabugeze ku bandi, niyo gupostinga ibintu bidafite icyo bivuga, kandi yizera cyangwa yemera ko hari ibyo bifite icyo bivuga, adapostinga. Winyoherereza inyigisho z'abandi ushaka kumbwira ngo abangaba bigisha gutya,
ahubwo mbwira uti inyigisho zawe nazisomye nazumvise dore icyo nakuyemo cyangwa dore icyo ntakuyemo dore ko nagize ngibyo ibintu mbasaba bene data nibyo mbasaba ntabwo ari basaba nibyo bisaba iri torero ryashyizweho kugira ngo rizamure umwana w'Imana rimugeze kugero gisa cya Kristo niba wumva mvugishijwe n'umwuka wa Yesu sava niba wumva kandi navugishwa n'umwuka wa Yesu bye bye urugendo rwiza tuzahurira aho tuzahurira ntabwo nzahari kambara kiranga zakomeza ubutaha mbereka ko kujya mu kuba umwigishwa wa Yesu Kristo umunyakuri ntabwo bitana n'ibibazo ntabwo bitana n'umusaraba tuzarehura ubutaha nashatse ko umusaraba tuzawiga ubutaha ujyana n'abana b'Imana ariko atari igihano ahubwo ari inzira tugomba kugendana mu na Yesu Kristo nk'uko twabanye nawe mu bwiza nk'uko dushaka gushushanywa nawe mu bwiza tugomba no gushushanywa nawe mu mubabaro we ngiki kizatuma twiga uko umukristo nawe umunyeshuri wa Yesu Kristo agomba kugira umusaraba we tuzakomeza ubutaha rero Imana ibagirire neza Refuge TV ubuhungiro mumaze kumva televiziyo ya Minisiteri Yera Mpuzamahanga Global Holy Ministries ifatanyije n'itorero ryera mpuzamahanga Global Holy Church